uyu munsi ndabatembereza mu nyanja yitwa Windi, aho turi busange igihugu gito kurusha ibindi ku isi. Ni igihugu kiri mu nyanja hagati, ibirometero 10 uturutse England, aho ni mu Bwongereza. Gituwe n'abaturage 27 gusa, kikaba gifite ubuso bwa metero kare 2400. Biratangaje. Aho uri kureba n'amaso yawe niho wahageze. Mbega kiratangaje rwose. Ese wari uzi ko nubwo ari gito gifite gereza? Iyi ni inkuru itangaje ya Sealand, igihugu gito kuri nose dutuye. Ntibyoroshye kugera kuri Sealand, bigufata amasaha 2 guturuka I Londres kugera ku mwaro, aho wuzuriza form yo gusaba visa. Visa igana kuri Sealand ntago ari ubuntu nkuko bamwe babitekereza, kuko ni igihugu nk'ibindi. Kubona ibyangombwa byaho nabyo bisaba process. Iyo umaze kubona visa, wambukira muri Windi Sea, ya indi nakubwiye, plutôt ya Windi Ocean, mu bwato ni nk'isaha. Ubu tuvugana tugeze kuri Sealand. Iyi Sealand mureba yubatswe n'igisirikare cy'Abongereza mu ntambara ya kabiri y'isi. Nyuma y'iyo ntambara, ino structure yari yarubatswe n'Abongereza bayisize aho ngaho kuko nta kamaro yari kibafitiye. Nyuma yaho rero nibwo mu mwaka w'1960 umugabo witwa Roy Betts yifuje gukora radio station nk'uko wumva amaradiyo atandukanye. Gusa ikibazo yaje guhura nacyo nuko mu Bwongereza bitari byemewe kuba wakora indi radio station. BBC niyo radio imwe rukumbi yariwe yari yemewe mu gihugu cy'Ubwongereza. Roy Betts rero byamubereye ingorabahizi kuba yashinga indi radio station nk'uko yabyifuzaga. Yaje kugira igitekerezo cyo kuba yatangiza radio station kuri Sealand. Mu buryo buri tekinike, Sealand yari yubatswe hagati mu mazi mpuzamahanga, international waters. Ubwo rero ntago ari ku ruhande rw'Ubwongereza. Roy Betts akihagera rero yahisemo kuba yahagira igihugu. Dore uko yabigenje. Yahise yigira igikomangoma cya Sealand, akora idarapo. Ubu tuvugana Sealand ifite n'indirimbo yabahize igihugu. Yakoze pasiporo ndetse akora n'amafaranga na kashe y'abinjira n'abasohoka, immigration stamp. Muri iyo structure yari yubatse mu mazi, yashyizemo ibyumba 7 byiza byose biri mu mazi umanukiye muri wo muri no munara uri kureba. Yashyizemo igikoni, salo, gym, toilette ndetse na chapelle yo gusengeramo, harimo na gereza. Iyi gereza yafungirwagamo abantu bazaga kuri Sealand nta byangombwa bafite, washaka kumaramo amezi 3. Na ahantu hujuje ibisabwa, hari amashanyarazi aturuka ku muyaga, ushobora kubona amazi ashyushye ubaye urimo imbere. Hari umutekano, hari umusekirite uharinda amasaha 24/24. Simon Sellers of Australia ndetse na Red Bull batangaje ko Sealand ari igihugu gito ku isi. Nubwo Ubwongereza butaremera Sealand nk'igihugu, abatuye Sealand bavuga ko ibyo ntacyo bibabwiye. Bifuza ko mu gihe kiri imbere Sealand izaba igihugu cyagutse, ku buryo aho waba uherereye hose ku isi ushobora kuza ugasaba kuba umuturage wa Sealand kandi bikaba byakunda. Iki ni igihugu cy'ubwigenge, gisobanuye kwiyemeza n'umurava w'ikiremwa muntu.